Nongeye kubasuza mwe mwese mudahwema gukurikira ibiganiro bya Holy Room tubarwagiye tubategurira bigiye bitandukanye mwiyobokamana. Niba utarakora subscribe yikore unasangize abandi ibiganiro by'iyobokamana tugenda tubagezaho kugira ngo dukomeze kugeza kure ubutumwa n'amakuru avugwa mwiyobokamana. Ndabigushimiye wowe wabikoze. Amakuru yacu reka tuyahere hano mu gihugu cya Arabia Saudite yakuyeho amabwiriza ya COVID-19 yashyizweho mu mwaka 2022 yagenaga umubare narengwa wabagombaga kwitabira umutambagiro mutagatifu imaka. Buri mwaka ibihumbi by'abayisilamu baturutse hirya no hino ku isi bahoreraga imaka muri urugendo ruba mu kwezi kwa nyuma kw'ingengabihe ya Islam. Buri muyisilamu afite amikoro akagira ubuzima buzira umuze asabwa nibura gukora urugendo inshuro imwe mu buzima bwe. Muri 2022 ubwo isi yari yugarijwe n'icyorezo cya COVID-19 imiterere y'urugendo yarahindutse, hashyirwaho umubare narengwa wabagombaga kwitabira uru rugendo. Muri 2022 nari mwe rwitabiriwe n'abantu 60,000 bavuye kuri miliyoni 2 z'abarwitabiraga mu myaka yabanje. Nyuma y'imyaka irenga 2 ubuyobozi bwa Arabia Saudite bwatangaje ko muri uyu mwaka umubare w'abazitabira uru rugendo uzasubira nk'uko byahoze mbere y'icyorezo cya COVID-19 bitewe nuko cyaciye make. Uru rugendo ruzafatwa n'amahirwe yo kuzuza inkingi 5 zo kwemera mu idini ya Islamu enye zibanziriza no kwemera ko hariho Imana imwe rukumbi kandi ko Muhammad ari intumwa yayo, gusenga 5 ku munsi, gutanga amaturo no kubahiriza igisibo kitagatifu cya Ramadani. Naho mu gihugu cya Israel kizwi igicumbi cy'iyobokamana ku isi, ngo n'ubwa mbere mu mateka umunyapalestina Sal Azali yabaye umugore wa mbere wimitswe akagirwa pasteri mu mujyi wa Yerusalemu. Ni umuhango wabaye kuri iki cyumweru dusoje mu itoro rya Abarirwa cyangwa Luterina Church mu mujyi wa Yerusalemu. Revera Azali yavuze ko yishimiye cyane intambwe y'amateka yateye afashijwemo n'itorero rye. Yakomeje agira ati, ndizera ko abakobwa benshi n'abagore bazamenya ko ibi bishoboka kandi ko n'abandi bagore mu yandi matorero bazakwigana. Ndabizi ko bizafata igihe kirekire, ariko nekereza ko bishobora gushimisha cyane izindi mpinduka zibayeho muri Palestina. Abakristu ni bake bagaragara muri Palestina, Israeli na Jordania. Abenshi usanga bari mu matorero na Orthodoxy cyangwa muri Kiliziya Gatolika, kandi aya madini ntabwo yemerera abagore kuba abapadiri. Icyakora mu yandi madini nk'aba Protestanti, abagore bamaze igihe kinini bahabwa inshingano z'abapasiteri. Azali yimitswe na se Bishop San Azali. Uyu mugore avuga ko nubwo umubyeyi we yamubereye icyitegererezo atigeze amushyiraho igitutu cyo kwiga amasomo y'iyobokamana. Revela Azali azakora inshingano zitandukanye zirimo kuyobora amateraniro n'inyigisho za Bibiliya muri Yerusalemu. Naho tugarutse hano mu Rwanda kwa 2021 Mutarama 2023 ubwo hari mu muhango wo kwimika abakozi b'Imana bashya muri Zion Temple Celebration Center mu Rwanda. Mu muhango wabereye kuri Zion Temple Paruwasi ya Gatenga, uyu muhango waruyobowe n'umushumba mukuru w'amatorero ya Zion Temple Celebration Center mu Rwanda no ku isi, Dr. Apostle Paul Gitwaza. Ubwo intumwa y'Imana Dr. Paul Gitwaza yimikaga abashumba 7 bagombaga gufatanya n'abandi umurimo w'Imana muri Zion Temple Celebration Center. Yatangiye aha ikaza abantu bose bitabiriye uyu muhango, maze atinda kwa mwimitse akamuha inkoni y'ubushumba. Muri uyu muhango wo kwimika abakozi b'Imana 7 Dr. Apostle Paul Gitwaza yabanje kubasomera ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya Yeremiya igice cya 3 umurongo wa 15. Abari bagiye kwimikwa bagombaga kugira umwete wo kwiga kugira ngo bongere ubumenyi mu byo bigisha. Yabibasabye kugira ngo bazashobore kuyobora umukumbi w'Imana, dore ko ngo bisaba guca bugufi no kwemera kuba abagaragu babo bagiye kuyobora. Yagize ati, sinakoze mu zindi nzego, ariko bashumba tugiye kwimika mumenye ko umurimo wa gishumba ugoye, usaba kwihangana, usaba imbaraga ndetse n'umuhamagaro. Kandi mbere yo gutambira abandi, nawe nk'umushumba uba ukwiriye kwitambira ukikiranura n'Imana kugira ngo ukore wemerwe. Abashumba 7 bimitswe harimo Mbonyi Jafeti wo muri Zion ya Kanombe, Bahati Ja wo muri Zion Gatenga, Morana Peter wo muri Zion Kabuga, Mugwaneza Alexi w'Inyanza, Abgana Mushabe Benjamin wa Zion Gatenga, Mwesige Samus wo muri Zion Gatenga na Bwana Tuyizere Jean Baptiste wa Zion Temple. Mbere yo kubasukaho amavuta ya gishumba, Dr. Apostle Gitwaza yabanje kubahiriza indahiro ikomeye irimo kubabaza ko bizeye nakushidika
bashidikanya ko bahamagawe kandi ko bakwiriye uyu murimo wa gishumba bose bati yego turabyizera uzaba umwizerwa mu gusenga mu kwizera kugira ngo ugire akemero ka Gikristo n'ibindi byose barahijwe babyemeye binarimo ko bazumvira intumwa Dr. Paul Gitwaza n'umuyobozi wa Zion Temple Celebration Center Apotre Gitwaza yasutse amafuta kuri abo bashya bimitswe arangije abasengera isengesho rikomeye abaha seritifika n'impano y'ijambo ry'Imana Dr. Apotre Gitwaza yaboneyeho asaba abakristo kwirwararika kubiyitirira abakozi b'Imana nyamara wababaza ba papa wabo w'umwuka bakaruca bakarumira aho yanahise yerekana papa we w'umwuka wamubyaje agakiza akamurera akanamuha inkoni y'ubushumba andi makuru yacu y'ubukamana reka tuyakomereze mu itoro rya Shiloh Hour Prayer Mountain iriyobowe n'umushumba waryo Bishop Oliver Murekatete bakomeje kugira ibihe byiza mu giterane cy'amasengesho azamara iminsi 10 bise iminsi 10 yo gutandukana no kuriganwa uyu mushumba yavuze ko bateguye aya masengesho nyuma yo kubona ko abantu benshi babaho mu buzima bwo kuriganwa n'umwanzi satani bigatuma batabasha kugera ku iterambere rirambye yakomeje avuga ko barimo barasenga binginga Imana ngo yice igini ryose rituma abantu b'Imana bariganwa aho ngo bari gushyira amajwi yabo hejuru cyane bagera bati mwami Imana utugarurire ibyacu satani yanyaze n'ibyarimiwe n'inzige turakwinginze ngo ubigarure aya masengesho akaba aza gukomeza kuri uyu munsi akaza kuba ari ku munsi wa gatanu wayo naho kuri iki cyumweru n'ubundi dusoje tariki ya 22 Mutarama muri 2023 muri Uganda mu karere ka Mbare muri katedrali yitiriwe Mutagatifu Andrea bari mu masengesho hano muri iyi katedrali umuhungu wa perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni General Kainerugaba uri mu ruzinduko muri kano karere ka Mbare yaje kugaragara yitabiriye amasengesho muri mu rusengero ndetse anitanga kayabo k'amafaranga ya miliyoni 20 z'amashiringi ugenekereje mu Kinyarwanda narengaho gato miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda aya yatanze nk'ituro ndetse anavuga yuko azifashishwa n'iyi katedrali mu bikorwa by'iterambere Hashize iminsi mu Rwanda ahagaruka cyane ku nguru z'abaryamana bahuje igitsina aho bamaganirwa kure by'umwihariko n'abanyamadini impamvu ishobora gutera umuntu kwibaza icyo ibitabo byifashishwa cyane n'abanyamadini nka Bibiliya bivuga kuri iyi ngingo ubusanzwe mu mitekerereze y'abantu bamwe na bamwe bemera ko kuryamana kw'abahuje ibitsina atari ikintu umuntu yabasha kugenzura cyangwa ngo akihingemo nk'uko umuntu atari we wigenera ibara ry'uruhu cyangwa indeshyo ye ku rundi ruhande ariko Bibiliya ishyiraho umucyo kuri ingingo igashimangira ko ibikorwa byo kuryamana kw'abahuje ibitsina ari icyaha umuryango wivuga gutumwa wa Gary Questions uvuga kuko umuntu ashobora kuvuka akisanga afite ibyiyumviro by'ubutinganyi nk'uko hari undi ushobora kuvuka yiyumvamo ibyo guhohotera cyangwa ibindi byaha uyu muryango uvuga ko ukuvuka wiyumvamo iyo nyoto bidakwiye kukubera urwirwazo ahubwo ukwiye gushaka uko wakwigobotora iyo ngoyi ikakubohoka abenshi bisanga munekerezo zibaganisha mu gutinganyi ndetse ababicamo ubwabo bajya babasha kwitangira ubuhamya bakavuga ko babaho imyaka myinshi barwana no kwivanamo izo nekerezo kifuza ko ibintu bitakabaye bigenda bityo kuri bo hari abananirwa no kugenzura uko biyumva cyangwa icyo biyumvamo ariko birashoboka ko bamenya uko birwara mu gihe bagenjwe n'amarangamutima ameze gutyo bibiri ivuga ko ibyaha byose ari ikizira ku Mana ikibutsa ko imbabazi zayo zihari ku bantu bose haba abasenze ibigirwamana abicanyi ibisambo kimwe n'abakoze ibyaha by'ubutinganyi Imana ibasezeranya imbaraga zo kunesha icyaha kubizera bose agakiza gatangwa biciye muri Yesu Kristo ndabashimiye ko mutahwemye kubana natwe ngende yakiza Imana emi komeza ubane natwe kuri Holy Loom.